Urwanda ruhangayikishijwe bikomeye n'ifatwa n'ifungwa ry'abanyarwanda babiri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagaragaje nk'intasi imbere itangazamakuru kwa 27 Ukuboza muri uyu mwaka wa 2022. Abo ni Dr. Juvenal Nshimiyimana na Moses Mushabe, bombi bakorera umuryango nyafurika uharanira iterambere ry'ubuzima, batawe muri yombi ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 8 muri mwaka wa 2022. Itangazo ryaturutse mu biro by'umuvugizi wa guverinoma rishimangira ko iki gikorwa kiri muri gahunda ya guverinoma ya Kongo yo guhembera urwango no kwibasira abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Iri tangazo rikomeza ryo rigaragaza ko ibyakozwe muri kiriya kiganiro n'abanyamakuru cyari ikiyobowe na Minisitiri wungirije w'umutekano Jean-Claude Molipe, bishimangira ibikubiye muri raporo y'itsinda ry'impuguke za Loni yashinjaga abayobozi mu nzego za Leta, igisirikare n'imiryango itari ya Leta muri Congo kwibasira abavuga ikinyarwanda n'abo mu bwoko bw'Abatutsi by'umwihariko. Mu gusoza iri tangazo, guverinoma y'u Rwanda isaba abayobozi ba Congo guhagarika imvugo z'urwango no guhagarika vuba na bwangu inzira basa n'abafashe. Rikomeza risaba umuryango mpuzamahanga ukomeje gukingira ikibaba Congo no kubaza abayobozi b'iki gihugu ibijyanye n'ibi bikorwa. Ku murongo wa telefone rero turi kumwe n'umuvugizi wungirije wa guverinoma mukuru arindana kugira ngo tuganire birambuye kuri iri tangazo. Alain mukuru arinda, mwiriwe neza. Mwiriwe neza, mwaka mwiza. Twese hamwe kandi tubaye ikaze. Murakoze cyane. None muravuga yuko ifatwa ry'aba banyarwanda babiri no kubita intasi biri muri gahunda ya Leta ya Kongo yo kwibasira abavuga ikinyarwanda ndetse n'Abatutsi by'umwihariko. Uretse itangazo guverinoma yashyize ahagaragara, n'iki kindi mukora kugira ngo bari abanyarwanda barekurwe ndetse banahabwe ubutabera bukwiye? Ikigaragara ni uko nk'uko mumaze kubivuga mutangira amakuru ati ni uguhembera urwango n'amadiskuru se cyangwa n'amagambo atangazwa n'abayobozi batandukanye bo muri kiriya gihugu, mu bapolisi, mu basirikare, mu bayobozi b'igihugu cyangwa se ba sosiyete sivile, bitangiye no kurenga urwego rwo guhembera, ahubwo birimo birashyirwa mu bikorwa. Ibi gushyirwa mu bikorwa ni urwo rwango rwamaze gukwirakwizwa hirya no hino mu baturage ba Congo, ku birebana n'abanyarwanda, ku birebana n'abavuga ikinyarwanda ndetse n'abo mu bwoko bw'Abatutsi b'Abakongomani. Ibyo rero kandi nk'uko mwanabikomojeho ya raporo ya ONU yasohotse, nabyo yari yabikomojeho ibivugaho ko ibyo bintu bihari, nubwo abayobozi ba Congo bakomeza kubihakana. Ariko mu kinyarwanda baravuga bati ngo nta utwika inzu ngo ahishe umwotsi, bikomeje kugenda byigaragaza. Ni ikibazo rero gikomeye kijyanye na wa mujyo na ya nzira abayobozi ba Congo bakomeza gufata yo gufata ibyemezo by'akataraboneka. Ibyemezo nakwita mu Gifaransa, muri Gifaransa spectaculaire, ariko ibyemezo bitagira icyo bikemura, bitagira icyo bihindura ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Congo. Ari nabyo u Rwanda rwakomeje kuvuga ko habura ubushake bwa politike bwo gukemura iki kibazo. Ni ikibazo rero gikomeye. Ntago ushobora gufata abantu babiri ngo bashyire mu itangazamakuru, utangaze ko ari intasi, utangaze ko bagiye guhandura indege y'umukuru w'igihugu, nta kimenyetso bitangira. Mu kanya nabwo ubikomojeho ugira uti bakurikiranwe niba ngombwa n'ubutabera bazabwutabwera bubone, ariko kugeza uyu munsi nta kimenyetso gihari cyatuma tunavuga ngo ntibajye imbere y'inzego z'ubutabera. Umunsi ibimenyetso byabonetse nibwo twazafata iyo nzira yo kuvuga tuti n'ubutabera nabwo tubakurikirane batazaharenganira. Uyu munsi rero niba nta kimenyetso gihari uretse kubivuga gusa, niba ntacyo bagaragaje, u Rwanda rurasaba ko bariya abantu basubizwa uburenganzira bwabo bakarekurwa, niba nta kindi kimenyetso gihari. Ndetse n'uwo muryango mpuzamahanga nawo ukabigiramo uruhare, n'ibihugu by'inshuti bikabigiramo uruhare rwo kugira ngo abantu batarenganira basubizwe uburenganzira bwabo. Yego, none ko ngira ngo sibo banyarwanda bonyine bafunzwe na Leta ya Congo, ni iki mubivugaho, ni iki gikorwa kugira ngo nyine bose barekurwe bahabwe ubutabera? U Rwanda rukurikirana ayo makuru, u Rwanda rutangaza ayo makuru, u Rwanda ruramenyesha abanyamahanga bose, ibihugu by'inshuti binyuze mu matangazo rukora, binyuze mu kubimenyesha ba ambasaderi n'izindi nzira zose zishoboka, kuko ntago u Rwanda rwarenga umupaka ngo ruvuge ngo rugiye guharanira uburenganzira
uburenganzira bw'abanyarwanda cyangwa se bavuga ikinyarwanda barimo bahohoterwa icyo rusobe gukora ni ukubimenyekanisha ejo byanaba bibi kurushaho ntazagira uvuga ngo ntago yari yarabibwiwe nkuko twatangiye tubivuga hari za disikuru zagiye zivugwa hari amashusho yagiye akorwa ku manywa y'ihangu hari amashusho yagiye akorwa n'abantu batihishe harimo n'abayobozi uyu munsi ntawe turumva wafashwe wakurikiranywe ngo aryozwe ibyo yavuze cyangwa se aryozwe ibyo yavuze bikanashyirwa mu bikorwa ni na mpamvu rero uyu munsi u Rwanda rwongera kwibutsa ruvuga ruti ibi bintu byo gukomeza guhembera ni ibintu byo gutangirira hafi amazi atararenga inkombe kuko bikomeje gukorwa abantu barebera bikomeje gukorwa n'ayo mahanga n'ibihugu bimwe na bimwe byemeye kwakira disikuru cyangwa imvugo z'abayobozi ba Congo bakazigira izabo batanabanje kugenzura nyamara ibintu bitangazwa ibintu byerekanwa ibintu bitangirwa ibimenyetso ntago rero nkuko watangiye bivuga ari uguhembera gusa niba batanye no gufata abantu ugafata abantu babiri ukabitirira ibyemeye ibikorwa by'ubugizi bwa nabi birimo no kwica umukuru w'igihugu nta kimenyetso utanze bigaragaza yuko aho kugira ngo abayobozi ba Congo bakemure ibibazo babazwa n'abaturage babo bahitamo ahubwo kubashora mu bintu by'amacakubiri kubashora mu bintu uretse amacakubiri hagati y'abanyekongo ubwabo ndetse no kuba bagirana ibibazo n'abanyarwanda n'igihugu cy'igituranyi urakoze cyane burakoze nama ni Alain Mukurarinda akaba ari umuvugizi wungirije wa guverinoma.